kugira igitekerezo cya business byo ni ibintu bisanzwe abantu benshi bafite amisi yo gukora bakabatekereza ati nakora iki ariko intambwe ya mbere igora ni ugutangira Nitwa Eric Nshimiyimana nkaba ndi co-founder na managing director wa RCGF Rwanda Ltd. RCGF rero mu magambo arambuye First Concrete Garden Furniture ikaba ari kampani yashinzwe mu 2017 ku itariki 20 z'ukwa gatatu ishingwa n'abari abanyeshuri muri IPRC musanze aribo jyewe na bagenzi banjye babiri turi kumwe RCGF ikora intebe zo muri jaride na ping pong kama table tennis byose bikoze mu mabuye aboneka mu Rwanda by'umwihariko amabuye y'amakoro amaze imyaka irenga 700 ahari mu Rwanda ku bw'amahirwe n'ahantu twize muri Musanze ayo mabuye arahari ari no bimwe mu byadusangiye igitekerezo ubu rero dusigaye dukoresha n'andi mabuye y'umweyo aboneka mu karere ka Kamonyi yose turayafata dufite tekinoloji yacu twizeho turayiprovinga tuyikora mu buryo buri kuri standari mpuzamahanga tugakoramo ibyo bikoresho bitandukanye byo muri jaride yaba intebe y'ameza amaflower pot amafish pond amatable tennis ndetse n'indi design umukiriya wese ashobora kuzana dushobora kuyishepinga dukoresheje ayo mabuye n'ubumenyi tuba tubifiteho uko twese uko turi batatu twize civil engineering kandi dufite n'abandi bantu twagiye tumwigisha nawe wamaze kugira ubumenyi buhagije ku buryo dufatanya mu guhanga ibishya tugakomeza turi update ku isoko rya construction muri rusange tugitangira twagize imbogamizi zikomeye kuko urumva business twari dutangiye ntabwo yari isanzwe iri ku isoko ry'umurimo hano mu Rwanda nta bintu twakoraga abantu bari basanzwe babizi yari innovation nshyashya rero twagize imbogamizi yo kugurisha abakiriya bacu ibyo dukora kampani yacu rero mu myaka itanu tuyiteganya ku rwego rwiza noneho rurushijeho kuko duteganya kuba twaba dufite ahantu hacu dukorera workshop yacu kandi yubatse neza ifite equipment ndetse twaba twageze no kuri tekinoloji nziza ya automation system ku buryo ibintu byacu noneho bigenda mu buryo bwiza bw'inganda natwe tukaba turi mu nganda zaba ziri ku rwego rwiza nk'uko izindi nganda zikora dufite ibintu byinshi twaboneye ahangaha ku buryo abakiriya bacu benshi baca kuri RwandaMart kugira ngo babashe kubona produit zacu nkurikije ukuntu mbibona umubare munini w'abantu turi mu kigero kimwe bose baciye mu ishuri rero kwiga ni byiza ariko icy'ingenzi kurushaho ni icyo ukoresha amashuri wize niba hari ubumenyi ufite ushobora kubukoresha ukareba muri sosiyete urimo muri karitsiye y'iwanyu cyangwa n'ahandi ukareba ikibazo wafite ugaharanira kugishakira igisubizo ukoresheje ubumenyi ufite